Kasongo yeye. I want problems always. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye. Kugukubita tugukuremo nyababyeyi karimo rotireri, tugiye kuguhambira, tugiye kukugira nta bindi mikino wadusigaye ngo batwice, ariko ubu ngubu nta mikino n'ubu tugiye, nta mikino sha, ubu nta mikino, nta mikino, nta mikino. Wakibonye, wakibonye, kuba nakibonye miliyoni, naguha 990,000,000, ariko ihangane ucike. Ndakigwagwa, ndakiguha. Kasongo yeye. Always. Kasongo mbona wewe Hari ikibazo. songa libala oh yeye. Shushanya, shushanya kiri kuri yani na hegitari magana angahe? Mbona wewe mobali nangaye. n800,000. Nizere ko kinatwika irangiriza rero intebe. Shushanyiriza ndebe kino kibanza niba ari cyiza. Kuba ari cyiza, kino kibanza uko kigenda hasi harimo za zahabu. Yose ibyo ni ibidendi muri gukora. Oya. Wambwa. Ni ibibanza biri ku murongo. Shushanyiriza ndebe. None ushaka kumpa ikibanza se ushaka kubaka umusarani? None se kandi si ikibanza cyabera, ni ikibanza ntabwo. Wenda ushobora kuba Rwanda. Wowe se wahagaze aha ngaha nka Ako ikibazo ubundi ako ngiye kumpa ikibanza, ikibanza ubundi ni cyawe. Kino ni icyanjye. Karishi, Ako iki kibanza ugiye kugurisha. Hamagara kuri telefone. Iki kibanza ni icya so, ni bene banyu, ni se wanyu. Agiye kuguha nyoko. Yaba ukeneye nze wawe. Agiye kuguha nyoko. Ni icya so wanyu. Apologize, I'm continue. Ahubwo se Ahubwo ahubwo Wambwa. Ikibanza. Ukorana n'abaryangombe mabya. Korana na Ryangombe. Wakimara ubibona ikibanza kiri ibona. Reka turyame. Reka twikomereze. Twikomereze ikibanza cyanjye rero, ariko se hano ko numvise ko bagiye kuhacisha layini? Oya mwana. Waba ugiye kumpandika, waba ugiye kumpandika. Ikivuga nzagishyira aha ngaha, hano rero uzaba uri ku mazi. Nakumva kuri telefone bavuga ati yagiye kujyana umukobwa ku mazi, naho ngaho bavuga rero bagiye kubajyana. Ahubwo se hari ikintu uri kwibaza? Yewe, yewe, ntabwo kubona ikibanza none none aya mazi avuye. Dore hano, aha ngaha bagiye kuhacisha umuyoboro w'amazi, ntabwo ari ariko ikibi. Noneho n'icyongeyeho, iki si ikibanza, ni umurima. Nibamara kuhacisha umuyoboro w'amazi ntabwo uzahubaka, ahubwo rero tugende nk'ikibanza cyegereye ikindi. Uretse n'akantu. Ujye wirebera ibikeri. Makuru ndende. Ujye wirebera ibikeri. Makuru ndende. Apologize, I'm continue. Twe turi metisi, ntabwo turi. I want problems Ahubwo ni inyama. Twaryaga kera inzoka ikindi Fata, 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 urabifata, Ntabwo turya inyama zo mu nda. Twe kera twaryaga inzoka. Reka nkwambike, oya, reka nkwambike umuringa. Oya, oya, ureke, ureke nkwambike umuringa. Ariko rero kino kibanza mugiye kumpa ntabwo nyemera. Reka nkwereke. Reka kuguha amafaranga. Ntabwo ari amafaranga, ari ifaranga byinshi cyane. Nta kindi baba bashakira. Ngiye kuguha igiceri, ngiye kuguha igiceri. Ngiye kuguha umugore. Now. Umugore. Reka nkwereke. Ngiye kuguha amafaranga. Amafaranga rero, amafaranga. Noneho amafaranga ngiye kuguha. Ukuntu mwakoze, ngiye kuguha amafaranga rero, amafaranga utavugiramo nkakudiha. Ahubwo se wavugiramo bagira. None se rero tukuguha ikibanza cyawe? Kuko hagati aha ngaha ndica ntagomba buri saa 12 umuntu agomba gupfa. Igiceri cya 20 rero ugiye kumera bakugifunga nk'iminsi 3, bagahita baza bakakijyana. Igiceri cya 20, bitekerezeho noneho ubundi ubwire ndakeka wabitekerezeho kandi wabibaza. Igiceri cya 20 ntabwo nakirenza. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Ntabwo ari umugore, ntabwo ari umugore, ntabwo ari umugore, nzaguha indi. Mbona wewe mobali na ngai. Ntacyo, nanjye buhereza kuri aka, buhereza kuri aka. Ahubwo nyine ni icyo giceri cya 20. Nanjye ntacyo nemesha nawe kijyanire. Noneho niba utabyemeye urayikoreramo. Murayikoreramo nawe. Urayikoreramo, urayikoreramo. Jyana na kino kimana kiri gutyo cyane. Urayikoreramo, ntabwo ugifata. Ni igiceri cya 20. Reka ngwere, ngiye kuguha igiceri cya 20, nongereho n'ifaranga rimwe, ubwo ni 20 n'ifaranga rimwe. Wumvise? Asha awawe uswika. Ntabwo ubyemera. Nagutsinda. Wenda amafaranga 30. Very very very. Amafaranga 30 nashaka. Ntabwo ndi gushaka. Ntabwo ubishaka. Agira ngo ntidusinyire sha. Twe ntidusinyire, naza dusinyire. Basinyira mutamaye inzoka se. Kanywa nzobya, kanywa nzobya, kanywa nzobya, kanywa ibikeri kahambira. Nawe kanywa Nyabarongo, ni bwari wabonye basinyira umuntu bata Wamushye. Ntabwo mbasinyira mutanguriye. Baburetse kugihabura, nanjye ndakora ubwo kugira. Mana wumve, ubwo nyine icyo giceri cy'10 mushyiriyeho, ubwo nicyo muzagabana. Kanigendere, barampamagaye kuri moto. Kajya ikuzimu kahambira, badusinyire, badusinyire. Turagenda tukuvomerera ukara. Akira dusinyire. Gana amafaranga. Zana inzoka mbone gusinya. Kinyamahanga ariko inzoga urayibona. Okay, kanze mbasinye. Witwa nde? Rero bajye banyita Paritazari aka Mirinda Pasiteri. Nawe witwa? Banyita Seni, nkaba nkomoka mu batarago ba Butarazi ba Uganda. Ngiye kubasinyira. Jewe mukambwe muswa nemeye ko ngiye gusinyira izi ngegera Baritazari na Kiniji. Okay. Uko ingegera iteyemo ntabwo ari sawa. Mukanya imodoka iraza kubatwara bajye kubakuramo imitima n'imijima n'ibyo na Ngiye kugukubita. Ngiye kuguhoraho sasa. Tugukuremo nyababyeyi karimo rotireri. Tugiye kuguhambira, tugiye kukugira inama z'imikino wadusigaye ngo batwike, ariko ubu ngubu nta mikino n'ubu tugiye nta mikino sha ubu nta mikino, nta mikino, nta mikino. God have mercy upon us. Songo yeah. I want problems always. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Kasongo mbona wewe mobali.